uhereye muri 59 batwitse inzu bishe abantu bose bibaye ubwoko bumwe. Icyo ni ikimenyetso cya mbere cyabaye kiri mu mateka. Umuprofeseri w'umubirigi wari hano mu Bubirigi, wari hano mu Rwanda muri 62 witwaga Luc de Heusch, nzi n'izina rye, nasomye ibitabo bye byinshi, yanditse ngo mu Rwanda harimo harabera des actes de génocide muri 62. Yatangaga izengero. Yatangaga izengero. Ingero za Nkeramugabo, ari prefe wa Gikongoro, atema abantu bajugunya muri Rukarara. L'Observatore, ikinyamakuru cya Vatican, muri 62 cyanditse ko mu Rwanda harimo harabera jenoside. Le Soir, icyo gihe yanditse ko mu Rwanda harimo harabera jenoside. Icyambere ubwo mvuye hano kuri CND nasubiye ku Murindi, hanyuma baza kuntuma mu bihugu bya Afurika y'Iburengerazuba. Ngeze mu bihugu bya Afurika y'Iburengerazuba, icyo gihe nari ngeze Burkina Faso, mvuye gusura abanyamuryango. Nijoro mu masaa 4 saa 5 nibwo abantu baje kumbwira bati indege ya Habyarimana irahanutse. Tugiye numvise kugenda nivuye kuri CND, nzi abantu birirwaga bandika bicaye ahangaha, ubu hari RDB, birirwa bandika abantu baje kudusura muri CND. Interahamwe zose zari hariya zirirwa zandika abantu baje kudusura muri CND. Maze kubona ibyagiye biba bica abantu ziriya za Gikondo, maze kubona iki, naravuze ngo karabaye, jenoside irabaye. Hano bari bazi ko politiki ari amayeri, politiki ni siyanse, si amayeri. Benshi bagiye babifata nk'ibyo ngibyo. Yego. Akaza kwiyerurutsa kugira ngo abandi bamubone, ariko azi ko atazabikora. Yego. Kuba rero baraje muri ayo masezerano bakanayasinya, icyo mbishyira muri urwo rwego rwa politiki, wibwira ngo bazi politiki, ngo politiki ni amayeri, politiki ni ugushukana, politiki ni amanyanga, politiki biratinda bikagusandarana iyo yumva utyo. Yego. Abantu mu gihugu bafashe gute Habyarimana kuba yaremeye, wenda nubwo batari bazi ikiri ku mutima, niba ari kubikora ku bushake cyangwa ari kubeshya, yaremeye kuba yaza mu biganiro n'Inkotanyi mu gihugu? Abandi bantu bari bakomeye babifashe bate? Bamwe babifashe kugira ngo mu byanamuhitanye bishobora kuba birimo. Yego. Kuko akazu, icyo bise akazu, akazu ubyumve, aho ubutegetsi bw'igihugu busigaye buri ahantu hamwe ku bantu bamwe. Akazu kagezeho kadirareba kati ibyo twajyaga turya ko agira ngo tubigabane n'abandi. Aho ni mu gisirikare. Kumva ngo emereni rigiye kugabanya ubutegetsi
n'abo batutse kuva kera ngo ni inyangarwanda. yego. Kumva ko hari mu byo kurya hari ikigiye guhombamo. Kumva ngo mu ngabo twari twarihariye hari abandi tugomba kubana b'abakeba. Yego. Mu butegetsi hari abandi tugomba gusangira. Yego. Bikubwira ngo ka kazu k'abantu bumva bigomba kuba ibyabo gusa. Yego. Yego. Kari mu burakari bwinshi, karavuga ngo aradutanze. Ngira ngo nibyo bizanamuviramo n'urupfu rwe. Bumvaga aje akomeje ashaka gushyira mu bikorwa ibyo bemeranyije. Yari afite ibintu, abantu benshi, ibintu byinshi bimutegeka gushyira mu bikorwa ibyo yemeye. Yarageze araca hirya arabikwepa agira gute, ariko byari bigezeho adakomeza gukomeza. Ka kazu karamuhitana kibwira ko agiye gasubira kuri bya bindi byabo. Niyo nama ya mbere yabaye indege ikimara kugwa, bashyiraho ubutegetsi, bashyiraho muri ambasade y'Abafaransa. Bakomeza noneho wa mugambi wabo wa mbere wo kugumana ubutegetsi, kandi noneho bikuriraho ba bandi bari bagiye gusangira. Bafata ayo mashyaka bayaca imitwe. FPR baba barayiciye umutwe nuko batayishoboye. Baragerageje ko twari kuri CNDC, ntiwabonye nyuma ya nuko CND yasigaye isa. Barasaga se ngo bagire uwo basigamo. Hanyuma kuri icyo cyakuba muri CND, abasirikare bari mu butaka bw'u Rwanda bari ahantu nko kuri CND, abapolitisiye banyu noneho bari muri kapitali ya Kigali, ni ibintu mwakiriye mute kuba mwaragejejeho leta Habyarimana yemera ko hari abantu banyu baza muri CND, nubwo nyuma kuri kubimbwira bitagenze neza? Ni uko byari byemejwe n'amategeko. Yashatse gukina n'amategeko nabo. Urumva hari amavictoire mato mato umuntu abara mu buzima bwe kugira ngo mugeze ku ntsinzi. Kuba mwarabashije kumvisha leta Habyarimana ko igomba kwemera mu buryo bumwe cyangwa ubundi ko muba muri Kigali, kuri mwe yari victoire ingana ite? Yari victoire nyine. Twari tuzi ngo turaje tubane nawe dushyire mu bikorwa amasezerano. Yego. Yego. Nawe ashaka kuzahatumarira noneho. Yego. Nuko nyine inkotanyi nazo zari ziteguye ko buri munota washaka kubica bazarwana. Ubwo ndetse naganagaho ntabwo mwatekereje ko gashobora kuba ari mutego mukisanga muri hagati y'umwanzi nk'ururimi? Hari n'umutego ugomba kwemera, ariko si iyo twari umutego bwo niba RPF yari yemeye gushoza urugamba, yazi ko irushoje ruzagira victime. Yego. N'ahandi no kuza muri CND twe tuzi ko bashobora kugira kuzaduteramo, ariko RPF yari yizeye ngo ibigiyemo, ariko kandi n'ingabo zacu zose ntizaje zizadutabara, kandi niko byagenze, nizo zatabaye. Yego. Ariko urabyumva nta kintu cyo kwirundura kibaho. Yego. Nta kintu cyo kwirundura kibaho, ariko ibyo ngibyo nyine uba uteganije byose. Icyangombwa ni ukuvuga ngo nashyizeho inzira nyinshi. Yego. Yego.
iyi nidakunda ndafatiye, yego. iyi nayo nidakunda afatiriye. Nibyo ngibyo, ariko zose ubu nazi ngo hari icyo bizagutwara. Yego. Honorable, mu kanya mwakomosha cyane ku bijyanye n'imishyikirano, uburyo Habyarimana yaje abo mu kazi ntibabyishimire, nyuma uza kuvuga ko ari nabo baza no kumwivugana, ariko ku bijyanye n'ihanurwa ry'indege ya Habyarimana havugwa ibintu byinshi. Hari pozisiyo inkotanyi zari zifite hano muri CND, hari na pozisiyo abafaransa bari bafite, hari n'ingabo za Habyarimana zari ziri hose kuko bari bagifite ibice bitandukanye by'igihugu. Utekereza iki ku bavuga ko indege ya Habyarimana yahanuwe n'inkotanyi? Ntabwo nirirwa ntekereza, nuko nzi ko atari byo. Yego. Icya mbere, inkotanyi zaraha muri CND zirinzwe n'ingabo z'amahanga, harya hose inyuma harinzwe n'ingabo z'amahanga. Yego. Yego. Hanyuma hari ingabo za Habyarimana, hari mu ikambi ya Habyarimana, ikibuga cy'indege kiri iruhande, hari ingabo iyo za Masaka za Habyarimana, hari uburyo bajimije amatara indege ije, aeroport ikazima yose, none se zari no muri tour de contrôle. Hari ibimenyetso byinshi byerekana. Hanyuma hari za ankete zaje gukorwa, ntuza ikubwira ya Bruguière ubwo yabikoze atigeze anajya rero. Hari ankete nyinshi zakozwe n'abari Abafaransa bari batangiye kubitanga, nabo baje kuyikorera. Trevidic na Madame Nde baraje hano n'abasipesiyalisite babo, abanje y'Abongereza. Yego. Urazi ko abasirikari bacu bari babanje gushyirwa mu majwi, ndetse bagira urutonde rw'abagize uruhare mu kwirasa. Ubu nicyo kirego cyavuyeho, kukubwira ngo uno munsi gushaka kubitekereza birimbita gihe. Umunsi gushaka kubitekereza birimbita gihe, byaba ingengabitekerezo gusa mu zindi mbi. Byaba ingengabitekerezo mbi mu zindi mbi. Ababivuga ubwo bari mu zindi ngengabitekerezo. Ubwo urupfu rwa Habyarimana ninde rwari rufitiye inyungu cyane muri icyo gihe bitewe na situwasiyo yari ihari? Nta kazo. Yego. Ubwo mu buryo bwo kubidushushanyirije, ntabwo bishoboka ko umusirikare wari uri muri CND yari kubona uko yambuka akarenga izo bariyeri zose n'imbunda akagenda akagera ahantu yarasa indege ya perezida. Hariho ibintu ushobora gutekerezaho ku buryo wabishyira mu bishoboka. Yego. Hariho n'ibintu udashobora gushyira mu bishoboka. Udashobora gushyira mu bishoboka. Mu mibare nibwo habamo ikintu cyitwa probability. Probability yabyo iri hasi cyane. Iri hasi n'ibishoboka. Honorable, kugenda tugana ku musozo, ni urugamba mwatangiye rwo kubohoza igihugu kubera Imana birakunda, n'abanyarwanda barabohoka kandi u Rwanda rugeze aho rugeze. Ariko hari imvugo twabonye dusoma mu mateka zateguzaga ko hari jenoside, hari icengezamatwara ryabaye, hari iyezabwonko ryabaye, hari gukwirakwiza intwaro. Nihe igihe mwari muri ku rugamba mwahuye n'ikimenyetso cyerekana ko mu Rwanda hari gutegurwa ikintu kibi? Ibyo ni byinshi. Ushatse wagenda ugahera muri 59. Yego. Uhereye muri 59 batwitse inzu, bishe abantu bose, bibaye ubwoko bumwe. Icyo ni ikimenyetso cya mbere cyabaye kiri mu mateka
Yego. umuprofeseri w'umubirigi wari hano mu Bubirigi, wari hano mu Rwanda muri 1962 witwaga Luc de Heusch, nzi n'izina rye, nasomye ibitabo bye byinshi, yanditse ngo mu Rwanda harimo harabera des actes de génocide muri 1962. yatangaga izengero yatangaga izengero ingero za Nkeramugabo ari prefe wa Gikongoro, atema abantu bajugunya muri rukarara. Tandatu na kabiri l'Observatore, ikinyamakuru cya Vatikani, muri 1962 cyanditse ko mu Rwanda harimo harabera jenoside. Le Soir icyo gihe yanditse ko mu Rwanda harimo harabera jenoside. Ni nabwo ndetse za nkete zagiye zikurikiraho muri za 1962 ba Deretse Ferte na Dermas baje gukora amankete mu Rwanda, bashaka muri za nkete zabo nibwo babaruye amoko, ibintu bitaga amoko. yego abantu bafite mu nda, abantu bari bafite amabuku yanditsemo ubutu n'ubututsi. yego yego bakabaza ngo byanditse mu ndangamuntu, bafashe abafite mu ndangamuntu zabo 77,000 na bangahe, banganaga na 84% by'Abanyarwanda. yego Bafata abatutsi bageze mu 14,000 byanganaga na 15%. Ku icyo gihe niko statistique zari zimeze. Babonye icyo gihe abatwa bari bake, babonye abatwa ubundi bavugaga ko ari 1%, ariko babonye 0,25%. Aba bose barabajijwe. Bamwe banditse mu indangamuntu zabo, zanditse mu Buhutu, zanditse mu Bututsi, zanditse mu Butwa. yego Ariko Deretse Ferte yageze ku mwanzuro ko Ubuhutu, Ubututsi atari ubwoko, yego yego ko ahubwo ari inzego z'umutungo. Imyaka mbere witwaga Hilitse yari yaranditse ngo yazise strate sociale, inzego z'umutungo nawe. yego Ariko abangaba bose iyo mubazaga ngo ubwoko bwawe ni ubuhe, yarakubwiraga ati ndi umubanda. Ubwoko bwawe ni ubuhe? Ndi umusinga. Ubwoko bwawe ni ubuhe? Ndi umuzigaba. Abigeze amubwira ngo ubwoko bwe ni umuhutu, ubwoko bwe ni umututsi. Kukubwira ngo ubwoko byabaye political manipulation, byakoreshejwe yego nk'iturufu ry'amacakubiri. Tugarutse rero ku kibazo cyawe, yego ibidega 5,9,6,6,62 sinye za jenoside zari zihari, uretse n'abo banyamahanga bazanditse. yego Biragaruka muri 63, biraza 67, biraza 73, biraza muri 91 bica abantu bo mu Kibirira. 90 bisha abantu ba Kibirira, abantu barenze 400 muri Kibirira. 92 bica abantu mu Bugesera. 92 bica abantu ku Kibuye. Ibyo ni ibimenyetso byose byerekana jenoside. Urabizamukana rero ukabigeza nonaha, yego ukabigeza muri 94 niho nise nonaha. yego donc ibimenyetso bya jenoside byo byabonetse kuva kare, ariko ubwo bwicanyi bwose ntibwigeze bwitwa jenoside.
ubwicanyi bwiswe jenoside, aho RPF ishoboye gutsindira leta ya Habyarimana ikavuga ngo nibayirebere ibyo. Jyewe nabonanye n'umuyivariye witwa René Degui Segui wari uhagarariye Loni mu gihe cya jenoside, yaje hano arakurikirana ibintu. Uyu niwe wakoze raporo yemeje ko mu Rwanda harimo kubera jenoside. Raporo ye ya mbere twarabonanye. Donc rero byari ibimenyetso byari bisanzwe bihari, ntibyigeze byitwa jenoside, iraza kuba jenoside muri 1994 gusa. Ariko nanone tugomba kubivuga, uko imyaka yashiraga niko byagendaga bihindura isura, bikomera cyane kurushaho. Yego. Gutyo kugeza ejo bundi 1994. Kugeza muri 1994. Honorable, birumvikana ni ikintu gikomeye cyane, ariko hari igihe cyo guhagarika intambara cyari cyabaye, hanyuma ni iki cyabaye mukabona ko byahinduye isura, bitakiri kurwana noneho n'abasirikare n'ubwicanyi bwatangiye, ari naho tujya twumva mu mateka hatangiwe itegeko rivuga ko noneho bitakiri urugamba rwo kubohora igihugu gusa, hagiyemo n'icyo guhagarika jenoside. Icyambere ubwo mvuye hano kuri CND nasubiye ku Murindi, hanyuma baza kuntuma mu bihugu bya Afurika y'Iburengerazuba. Ngeze mu bihugu bya Afurika y'Iburengerazuba, icyo gihe nari ngeze Burkina Faso mvuye gusura abanyamuryango. Nijoro mu masaa 4 saa 5 nibwo abantu baje kumbwira bati indege ya Habyarimana irahanutse. Yego. Tugiye numvise kugenda nivuye kuri CND, nzi abantu birirwaga bandika bicaye ahangaha, ubu hari RDB, birirwa bandika abantu baje kudusura muri CND. Yego. Interahamwe zose zari hariya zirirwa zandika abantu baje kudusura muri CND. Maze kubona ibyagiye biba bica abantu ziriya za Gikondo, maze kubona iki, naravuze ngo karabaye, jenoside irabaye. Bumaze gucya mu gitondo nibwo na telefoniye hano mu Rwanda nshaka kumenya ibibaye. Mvugana na Kayonga wari kuri CND. Charles. Yego. Icyo gihe niwe wari umukuru wa Rukaga, ingabo zacu zari muri CND. Ati batangiye kwica abantu hano. Nakomeje kujya ndakurikira n'iki, ndetse n'amaradiyo yatangira kumpamagara, mbabwira ni uko nabisize, tension nasize mu Rwanda, jenoside igomba kuba itangiye. Nabivuze bukeye kuko nasaga n'usoma iki gihugu cyacu uburyo nari ngisize ndi hariya. Ibyo rero icyo gihe ibyo bibaye, maze kubona ko jenoside yatangiye, bahise bantuma mu Burayi, njyayo nanone ari ukujya kurwana na za media no kumenyesha isi. Nkiriyo kuko nagarutse mu kwa gatanu, nkiriyo nibwo ku itariki 14
ubwo bishe abantu muri, singiye kuvuga hose, abantu bishe hariya muri Eto, singiye kuvuga kandi nirirwaga mu maradiyo numva bapfuye. Na Kabutaga heritere hariya numva ibyo yirirwa ivuga iranga abantu aho bari ngo bagende babahumbahumbe. Ku cyo warubajije, ngira ngo ibyo byabaye ari ibimenyetso rusange keretse niba ari, ntumvise neza ikibazo cyawe, niba ari byari ibimenyetso bidakeneye ibindi bisobanuro. Ni ibyo ngibyo nabazaga musubije. Byari ibimenyetso bidakeneye ibindi bisobanuro ko jenoside yatangiye. Icyo banakoze babanje bikiza abanyamashyaka, ayandi mapariti politike yashoboraga kugerageza kurwanya ibya jenoside. Babanza bikiza minisitiri w'intebe, bikiza abandi baminisitiri bo mu yandi mashyaka. Ibyo byose barabikora kugira ngo hatagira uza no kurwanya ibyo ngibyo. Gahunda yari iriho, bari barabiteguye, byari bimaze imyaka. Ibyo Bagosora yari yaravuze ngiye gutera kuba imperuka yari yarayiteguye. Ariko bumvaga, hari ikintu njya nibaza simbashe kugera ku gisubizo cya nyacyo, bumvaga intsinzi yabo iri bube iyihe? Bari kuvuga bati dukoze ibi ngibi birangiye, tumva tugeze ku ntego. Intego yari iyihe? Intego zari zihari, kumva ko uru Rwanda barukuye mu mututsi, kandi baragerageje ntibabishoboye gusa. yarapfuye ifite ahaba, biba byaragenze bite? Barakubuye. Cyo ni kimwe. Bamara gukubura se bumva ko uretse ko nanone byari kugaruka nabo ntibuka nk'iriya iwacu aho nturuka, barabishe barabamara, batangira kurwanira imitungo yabo, nabo batangira kwicana barwanira imitungo y'abatutsi bishe. Nibyo rero bikwereka ngo ariko imitekerereze y'ubusambo n'inda n'ibiki, imitekerereze y'umwanda, imitekerereze y'umwanda, ku buryo ko abantu bafite iyo myanda mu mutwe bagira naho batarenza mu mitekerereze, ariko naho bageze mu mitekerereze yabo. Ariko icyo nageza ni ukuvuga ngo ibyakozwe byose nta dute ko ari jenoside. Jenoside uburyo iba yateguwe iba inafite icyo bumva abantu bageraho, ndetse bakanateganya uburyo bazahakanya no gusiba n'ibimenyetso, ibintu byose. Honorable, reka tugane ku musozo. Aya ni amateka akomeye cyane, ni ahantu habi hanagoye cyane u Rwanda rwavuye, ariko nk'inararibonye, nk'umuntu wagize uruhare cyane mu guhindura amateka y'igihugu cyacu cyanyuzemo, mubona ari iki abakiri bato bakwiriye kwigira kuri ibi bintu, kuko ni ibintu bikomeye cyane? Reka mbaze nkosore gato, nta ruhare nagize cyane, nakoze petetere bike nashoboraga gukora, ariko icyo nk'urubyiruko rugomba kwiga, icya mbere ni uko urwango rurasenya rugasenya na nyirarwo ufite. Urwango, ikintu cy'urwango kirasenya kigasenya na nyirarwo urufite. Ni kanseri y'ibitekerezo. Ntabwo rusenya uwo wanze gusa, nawe ubwawe ruragusenya.
ibisenya uwo wanze gusa nawe ruragusenya. Nasabaga urubyiruko kuva mu bintu by'izangano, mu bintu by'urwango, rugeze aho rwakumva rurimbura abandi. Ikindi cya kabiri ni uko nta muntu utekereza igihugu, nta muntu utekereza igihugu, nta muntu utekereza igihugu mu gihe wumva cyaba cyiza gizanye mu rwangano. Icyo ni igihugu. Ahereye kuri ku bantu, wa wundi ubifite abireke, kuko ntawe bizamugeza, bizamusenya ari we. Umuntu utekereza noneho akagomba gutekereza n'urubyaro rwe n'abazamukomokaho n'igihugu ku buryo bunini, nk'ingobyi yacu twese duhetse. Agomba kumva ko urwango ntaho rujyana igihugu, kandi igihugu kidatera imbere mu macakubiri, gishobora gutera imbere mu macakubiri. Nagira ngo ndangirize kuri iri jambo rito ko icyo twifuriza urubyiruko rwacu, icyo twifuriza urubyiruko rwacu ni uko rutagomba kubaho mu mitekerereze bahawe n'abandi, uko batagomba kubaho mu mitekerereze bahawe n'abandi. Bagomba kubaho bagura imitekerereze yabo mu neza yabo ubwabo no mu neza y'igihugu. Nagira ngo ndangirize aho, kuko ntabwo umuntu perezida iyo akoresha ijambo ryo kwigira, ni ijambo rikomeye cyane, ni ijambo rinini. N'urubyiruko rwacu bagomba gutekereza kwigira, mu kwigira mu mitekerereze, mu kwigira mu myifatire, mu kwigira mu mikorere. Kandi buri gihe bareba ineza yabo, ineza y'igihugu. Nibyo narangiza. Honorable, reka mushimire cyane, murakoze cyane. Arakoze nawe.